murakaza neza ku muyoboro wacu wa YouTube nkuko mubizi nge gutegura ndetse nkana kugezaho ndi Oliver Regra kuko mubizi buri munsi abari content n'umunsi tugiye kuba twarebera hamwe amagambo y'ubwenge ariko asekeje cyane yavuzwe na Robert Mugabe perezida wa Zimbabwe ube hafi ndetse umenye neza ko witeguye kuba waseka kuko ni quote zisekeje cyane guteretera n'umusore w'uruzingo nta kibazo nta nicyo bitwaye bizaba ikibazo mu gihe wihaye kuba waryama mu gituza kiwe nuryama mu gituza kiwe ndakubwiza ukuri logo ya Adidas izahita yishushanya mu isura yawe kubera ko imbavu z'uwo muhungu zirashinyitse bakobwa beza nimba umuhungu mukundana atajya kwifuriza umunsi mwiza w'ababyeyi cyangwa se ngo akuririmbire indirimbo nziza z'ababyeyi uwo muhungu akabaye uhagarika kuba wamugaburira amashereka yawe nta kintu na kimwe gitera urujijo umugore uwo ari we wese cyangwa se umukobwa uwo ari we wese mu gihe ari mu mubano n'umuhungu w'umukene ariko uwo muhungu w'umukene akaba ari mwiza mu buriri nk'iyi minsi biragoye cyane kuba wajya kurogesha umukobwa w'umunyafurika kubera ko mu gihe wafashe umusatsi wiwe cyangwa se agace k'umusatsi wiwe kakajyana ku mupfumu icyo gihe umukobwa w'inzirakarengane uva muri Brezil bazahita asara kubera ko niwe bazaroga ntibazaroga umunyafurika kuko umunyafurika nta misatsi yiwe afite akoresha imisatsi y'abandi bitaba ibyo ngibyo ugasanga umukobwa w'umushinwa afashwe n'umuriro cyangwa se birangiye umukoreye ibintu bitari byiza abakobwa bo muri Afurika nta kintu na kimwe bafite cy'umwimerere buri kintu cyose ni igitirano nimba uri mubi wa mukobwa we hagarika kuvuga ngo ufite ubwiza bw'imbere kubera ko abagabo ntibazajya bagendana X-ray kugira ngo babashe kuba babona ubwo bwiza bwawe bw'imbere uhora uvuga mu gihe ibintu bitangiye kuba byagenda neza mu buzima utangiye kuba watera imbere se kibi cyangwa se satani ahita aza mu buzima bwawe agahita guha umukobwa mukundana cyangwa se girlfriend bashiki bacu ntimuzigire na rimwe mubeshwa n'abahungu cyangwa se n'umugabo uhora ukwandikira ngo aragukumbuye ibyo bintu akabikwandikira mu gihe imvura irimo iragwa kubera ko ntabwo uri umutaka ahubwo hari ikindi aba gukeneyeho nta musore n'umwe wakabaye urwanira umukobwa bakundana n'undi musore kubera ko igihugu cyuzuye abakobwa beza nimba utabona umukobwa mwiza uzaze kwa Mugabe hanyuma ngo ubufasha rimwe na rimwe iyo urebye inyuma ukabona umukobwa wajugunye amafaranga yawe yose mu gihe mama wawe mu cyaro ashonje nta mafaranga afite icyo gihe nibyo gihe umenya neza ko abarozi kuko babaho njyewe napfuye igihe kinini cyane ndetse n'inshuro nyinshi mu buzima bivuze neza ko natsinze Yesu Kristo kubera ko Yesu Kristo we yapfuye rimwe ariko se ikibazo kiri hehe ubu ngubu dufite indege zishobora kuba zasubizayo abazungu iwabo byihuse cyane kuruta amato yakoreshwaga mbere ndumva nta kibazo gihari ariko njyewe umuzungu wenyine wakizera ni umuzungu wamaze gupfa ariko mu gihe umuzungu akiri muzima nta na rimwe wakigira wizera uwo mugabo ntuzigire na rimwe unywa inzoga ntuzigire na rimwe unywa itabi ugomba kwitoza kurya imbuto ukarya n'imboga nimba bishoboka ko ushobora kuba wafata umugabo ukamufungira mu nzu imwe n'umugore ukamufunga mu gihe cy'imyaka itanu hanyuma uwo mugabo ukamubwira ati ndashaka abana babiri mu iyo myaka itanu hanyuma uwo mugabo akananirwa kuba yabikora uwo mugabo tugomba kuba twamukuraho umutwe Imana yonyine yashyize ku buyobozi ni nayo ifite ububasha bwo kuba yaza ngo inkure k'ubwo buyobozi nta mwana w'umuntu wabishobora nta na rimwe tuzigera tugirira impuhwe ku bazungu ku bintu bijyanye n'ubutaka bwacu kubera ko ikintu cyose cyerekeye ubutaka bwacu nta mpuhwe nimba umugabo wawe aguca inyuma tuzigire na rimwe uterana amagambo n'uwo mugabo wawe mushiki wanjye kubera ko ntabwo uzigera utsinda itabare wikizamurira umuvuduko w'amaraso ahubwo icyo wakora genda uhindagura amazina y'abo bakobwa ari mu iyo telefone twigere usiba nimero n'imwe ahubwo ayo mazina yacangacange fata Natasha umuhindure umwite Lisa ufate Nikki umuhindure umwite Grace n'ibindi ugenda ubihindagura hanyuma urindire agahe gatoya baze kuba bamuhamagara cyangwa se bamwandikiye SMS umwe kuri umwe icyo gihe bizaba birimo biraba uzifatira agakawa wicare uba uri kukanywa gatoya wicare utuje
hanyuma njyewe uzanshimira nyuma. Nta mugabo n'umwe uzigira wirukanka nk'umugabo wararanye n'umugore mubi mu gitondo umugore amuherekeje. Uwo mugabo azirukanka zaba ari ku muvuduko uhagije. Ntuzatangazwe na rimwe no kubona abakobwa batajya muri gym ariko abakobwa ugasanga bameze neza ndetse bateye neza. Impamvu ni imwe, abo bagore baba birukanka ku bagabo bava ku mugabo umwe bajya ku wundi. Kutajya muri gym kwabo no kwirukanka ku bagabo bihuriramo. Iyo girlfriend wawe cyangwa se umukobwa mukundana ahuye n'umugabo w'umukire umwita ngo ni umukuzi w'ibyinyo, ariko iyo mushiki wawe ahuye n'umugabo w'umukire uravuga ngo ni umugisha. Muvandimwe wanjye, inkuba izagukubita ituruka mu Buhinde. Jya ufasha umukobwa mu gihe ari mu bibazo, azakwibuka mu gihe ari mu bibazo. Nanone mu gihe ameze neza atari mu bibazo ntazigera kwibuka. Umugore ugukunda azagukunda kabone nubwo waba uheheta mu buryo bwose, ntugire ikibazo. Ariko uwo mugore ujye wibuka ko ari mama wawe gusa, nawone mugore wabyihangane. Nimba umusore yakwanze cyangwa se yaguciye inyuma akakubabariza umutima, uzafate telefone yiwe ugende. Hanyuma nurangiza kugenda ufate nimero za nyina ukoresheje telefone y'umuhungu we umuhamagare, umubwire ko umuhungu we yapfuye, umubwire ko umuhamagaye ahabaye aksida ko yamaze gushiramo umwuka. Nurangiza uzimye telefone yiwe. Ibyo bizakurinda kurira wenyine, na nyina agomba kumva neza ako kababaro ko kurera umuhungu wiwe akamurera nabi nkuko yamureze. Njyewe ndi umwarimu, ndi umwekonomiste, ndi umunyapolitike, ariko ndi n'umuntu mwiza uvuga inkuru neza. Ishyaka ryacu tugomba gukomeza gushyira ubwoba mu banzi bacu. Abo banzi nta bandi, ni abazungu. Ubu ngubu ntabwo tuzongera kuba twasaba abazungu baduhe ubutaka bwacu, ntabwo tuzongera gukora ibyo bintu. Tugiye gufata ubutaka bwacu bidasabye ko hari ibiganiro tujyamo cyangwa se ibindi bindi. Abazungu ntabwo bari hano kubera Abanyafurika. Abanyafurika bahari ku Banyafurika, n'Abanyazimbabwe bahari kubera Abanyazimbabwe bagenzi babo. Nta muntu n'umwe kugirira impuhwe. Ibihano byose Abanyamerika cyangwa se abo muri Europe badufatira ntabwo bitureba, kubera ko twebwe ntabwo turi muri Europe. Ndaba bidufatiye ariko twe twibereye muri Zimbabwe. Mu buzima tubaho bwa buri munsi hari ikintu umuntu aba agomba gukora wenyine bidasabye ko akenera imbaraga cyangwa se ubufasha buva ahandi hantu. Afurika y'Epfo ikeneye kwishyira kwizana bya kabiri ku nshuro ya kabiri, kuko iya mbere ntabwo ihagije. Abongereza n'umwami wabo nimukomeze muyobore Ubwongereza bwanyu, nanjye mureke nyobore Zimbabwe yanjye. Njyewe nshobora kuba namara igihe cyanjye cyose ndimo ndandika inkuru cyangwa se ndimo ndavuga izo nkuru nzibwira abantu. Ukuri guhari, ubutaka bumwe na bumwe bwagiye bugurwa hari abaminisitiri bakeya baguze ubutaka. Nta muminisitiri n'umwe ufite ubwenge nk'ubwanjye wagura ubutaka byumvikanweho. Nimba abasore 15 baronse amabere yawe, ntabwo ukeneye kwita ayo mabere ati ngo ni amabere, ahubwo ubu ngubu wakabaye uyita icebe, kubera ko ayo ni amata yacu. Subiramo, ni amata yacu. Iteka ryose njya numva ngo nta gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'ubukwe. Nimba ibyo bintu byari biri mu mupango w'Imana, Imana yakabaye iha igitsina umukobwa mu gihe kiwe cy'ubukwe. Gasopo umunyafurika ashobora kuba yabona cyangwa se warning umunyafurika ashobora kuba yakurikiza ni igihe batiri yiwe irimo iravuga ngo low battery. Aho bitari ibyo biragoye cyane ko hari ikindi kintu azigera akurikiza. Kuba umugabo yakonka amabere y'umugore ni ibintu bisanzwe, kubera ko baba barabyize kuva bakiri batoya. Ariko mw'iyi minsi kuba umukobwa yajya gusoma igitsina cy'umugabo, nibaza ibyo bintu barabyigiye hehe? Ayo ni amagambo ya Robert Mugabe. Robert Mugabe niwe wavuze ngo ujye wubaha umugore utwite, kuko ntabwo byoroshye kugendana ibimenyetso by'uko wakoze imibonano mpuzabitsina. Ntahagaritse kwizera abakobwa mu gihe umukobwa twakundanaga wigaga mu wa gatatu primeri yasize akajya ku wundi muhungu, kubera ko yari yaguze akantu gasongoza kere cyangwa se gatyaza kereyo kariho indorerwamo. Umugore mwiza ariko utagira ubwenge ni igice cyawe
kiri prive cyangwa se wigengaho kubera ko icyo gice nicyo kizababara cyane kuruta ikindi. Na Satani ubwe ntabwo yari umutinganyi yegereye Eva aho kugira ngo yegere Adam. Turimo turaba muri generation aho abantu babiri bakundana biba byemewe kuba wakora ku bice byiwe by'ibanga, ariko bitaba byemewe kuba wakora kuri telefoni yiwe kubera ko telefoni bayihaye agaciro kuruta ibindi bice byose by'ibanga umuhungu cyangwa se umukobwa afite. Munyambakuru yabajije Perezida Mugabe ati urakeka ku myaka 89 atari igihe cyiza cyo kuba waruhuka ngo rekeraho kuba perezida? Mugabe arangije aramusubiza, wigeze ubaza umwamikazi w'Ubwongereza icyo kibazo cyangwa se undi muyobozi wo muri Afurika icyo kibazo mbere y'uko ukimbaza? Nimba ushaka gutsindira umutima w'umugore bizagusaba gushaka impano zitarangira, impano zihoraho, kubera ko impano ni urufunguzo rufungura umutima w'umugore. Imana ni nziza cyane ndetse cyane cyane, ariko nta na rimwe Imana izigira ibyinana n'intare. Ikigwari cyose aho kiva kikagera nta na rimwe ikigwari kizigira kigira inkovu ku isura yacyo. Ntabwo bishoboka ndetse ntibizigira bishoboka kuzigira ubwira umwana ushonje ngo ejo narakugaburiye nubwo ushonje uno munsi. Icyo gihe ntabwo azigira yumva ibyo ivuze. Umuntu wese urya wenyine birangira nawe apfuye wenyine. Ntabwo bishoboka ndetse ntibizigira bikunda ko imbebe ebyiri zizigira zisangira umwobo umwe. Buri mbeba yose iba igomba kuba ifite umwobo wayo. Ntuzigire na rimwe ufata ikibindi gishaje ngo ukijugunye. Uzajugunye ikibindi gishaje mu gihe wabonye umucuzi cyangwa se umubumbyi ugiye kuba wakubumbira ikibindi gishya. Bitari ibyo ngibyo, uzagumane cya kibindi cyawe. Inyandiko y'umunyabwenge izamara igihe kinini cyane kuruta uko inyandiko y'ikigoryi izamara igihe kinini. Birashoboka cyane ko wabyinira ku zuba, ariko nta na rimwe uzigera ubyinira ku zuba urimo urareba imirasire y'izuba. Abanyabwenge babiri cyangwa se abahanga babiri nta na rimwe bazigira bumvikana ku kintu runaka, buri wese azaba afite ibitekerezo bitandukanye n'iby'undi. Ntabwo inkende ishobora kuba yareba inyuma mu mugongo wayo. Inkende ikibona ibona imbere n'abaturanyi bayo gusa, ariko nta na rimwe izigira ireba inyuma ngo irebe mu mugongo wayo. Mu gihe uri kumwe n'inshuti zawe magara wizeye n'amazi musangiriye hamwe, ayo mazi azabaryohera cyane. Uko inzovu yangana kose nta na rimwe inzovu izigira yiremerera ku buryo inzovu itabasha guterura ibiro byayo. Ibiro by'inzovu uko byangana kose inzovu ibishobora kuba yabiterura. Umuntu wese uzi neza ko hari ikintu ashaka mu ikipe y'ibigoryi aba afite kwihanganira ibyo bigoryi akabana nabyo, akabonye icyo ashaka agahita ava mu ibyo bigoryi akagenda. Umugore azaba mwiza mu gihe uwo mugore ari uw'undi mugabo. Umwana wese utarira bizarangira uwo mwana apfiriye mu mugongo wa nyina. Niwe tangiriro ukaba n'irangira ry'ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe mu gihe ukiriho n'ubwawe kugera igihe upfuye. Bityo rero ntagire umuntu n'umwe uzatuma wumva neza ko ntacyo umaze, kandi kuba uriho ari cyo kintu cyonyine cyakabaye kigushimisha. Nta na rimwe ibibazo by'umuturanyi wawe cyangwa se inzara y'umuturanyi wawe izigira ikuza apeti mu gihe urimo urarya. Buri wese ahangana n'ibye. Nimba umuhizi umwe yafashe intare akayizirika ku buryo ayijyana mu bandi bantu, uzamenya ukuri kuko iyo ntare yafashwe mu gihe iyo ntare ikwibwiriye inkuru yose. Ariko mu gihe intare yafunze umuntu udashaka kuba yavuga cyangwa se badashaka ko iyo ntare ivuga, abantu iteka ryose bazashimagiza umuhizi bavuga ngo niwe wafashe iyo ntare. Nimba warabishyize mu ntego yawe, birashoboka cyane ko ibyo bintu washyize mu ntego ushobora kuba wabirangiza nta gitangaza. Nimba ushobora gutekereza ikintu, bivuze cyane ko ushobora no kuba wazamuka ukagera hejuru ku ijuru ugakuraho ukagaruka ku isi. Byose birashoboka, bitangirira mu mutwe. Nimba bishoboka ko wahaguruka ukagenda, birashoboka cyane ko ushobora no kuba wabyina nta gitangaza kirimo. Nanone nimba ushobora kuba wavuga ukarekura amagambo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ushobora kuba waririmba, nabyo birakunda. Ishyamba rizaha ibiryo umuhizi mu gihe uwo muhizi yananiwe. Yahize agahiga akagira hananirwa. Ariko mu gihe umuhizi atarananirwa, biba bivuze neza ko igihe cyanya cyo kuba ryaha umuhizi ibiryo ntabwo kiba kiragira. Umusaza wese ahava akagera, uwo musaza atanga inama nziza. Ariko nanone ntuzitiranye abaguha inama kubera ko n'ibigoryi birasaza. Nimba amagambo aguturuka mu kanwa yarakunaniye kuba wayakontrola, ayo magambo bwayo azakwiyicira. Amaraso ni ibyuya by'intwari.
mwisi y'ibitabo cyangwa se muri library, ubwenge bw'umusomyi nibwo bw'ingenzi cyane kuruta ibyo bitabo biraho ngaho. Ibitabo ntabwo bizigira bigira agaciro, ahubwo bizagira agaciro mu gihe umusomyi yabisomye ndetse uwo musomyi akagira icyo akuramo. Buri mugore wese ahava akagera aba ari mwiza mu isura y'umubona, ariko nanone uwo mugore azaba mwiza kugera igihe avugiye, namara kuba yavuga nibwo uzahita umenya neza nimba ari mwiza cyangwa se nimba atari mwiza, kubera ko buriya amagambo atuma tumenya abantu kuruta uko wareba isura. Nimba hari ikintu ukeneye kuba wageraho, ujye umekinga shuwa cyangwa se umenye neza ko icyo kintu ushobora no kuba wagipfira. Mu gihe ikintu utagipfira, bivuze neza ko icyo kintu ntacyo kimaze. Jya ruta cyane ukajya gushaka ikintu uzi neza ko ukibuze no gupfa wapfa. Icyo kintu nicyo kiba kizakugirira akamaro. Ibindi byo biba ari aho nyine ntacyo bivuze. Yaba iminwa yacu ari icyuma, ndahamya neza ko yakabaye yaratemaguye cyangwa se yakabaye yaraciye indimi zacu, kubera ko indimi zacu zivuga ibikenewe n'ibidakenewe. Ntuzigire na rimwe utakira umuntu ngo umurozi muturanye niwe mubi cyane, kubera ko buri wese aba afite ibimuhangayikishije kandi buri wese aba afite umuntu yita nabi. Nimba uzi neza ko imyenda yawe ikoze mu mababi y'ibishishwa by'imyumbati, bivuze neza ko ubyango byemere ihene zizaba inshuti yawe, kubera ko ihene zikunda cyane ibibabi by'imyumbati. Mu gihe inkoko ibuze muri karitsiye, buri muturanyi wese arakekwa. Uwariye inkoko arakekwa ko ashobora kuba yariye iyo nkoko yabuze. Isigara ni ibyatsi bafata bakazingira mu gapapuro bakanywa, ariko iryo sigara ni ryo rirangira nanone rirangije ubuzima bwabo. Kandi kibabaje, isigara rizakurangiza mu gihe wamaze kurirangiza. Nari mu isigara rizakurangiza mu gihe ukiritangira. Isigara rikurangiza nawe warirangije. Robert Mugabe niwe wavuze ngo yaba bishoboka cyangwa se nkagira amahirwe ngo subire mu gihe cyashize inyuma nk'1946. Nari gushaka se wabyaye Donald Trump, hanyuma se nkamuha agakingirizo kugira ngo Donald Trump ntazigira avuka. Robert Mugabe n'ubundi yaravuze ngo nimba Perezida Barack Obama ashaka ko nemera abatinganyi mu gihugu cyanjye, Barack Obama we ubwiwe azabanze aze mu gihugu cyanjye, hanyuma namara kuza mbanze mushyingirwe. Nimara kumushyingirwa akabyemera, icyo gihe nanjye nzemera abatinganyi. Bitari ibyo ngibyo, ntabwo nzingera byemera. Ujye ufata neza ibice byose bigize isume, kubera ko igice cyaguhanaguye mu kibuno nonaha, ejo hazaza gishobora kuba ari cyo kizaguhanagura mu maso. Bivuze rero ujye wubaha ibice byose bigize isume, nujya kuyibungabunga ujye ubungabunga buri gice cyose, kuko ntabwo wamenya icyo uzihanaguza mu maso ejo hazaza. Uzamenya ryari ko uburozi bukora? Uzamenya ko uburozi bukora mu gihe warebye ku kibuno cy'umukobwa, hanyuma wamara kureba ko icyo kibuno cy'umukobwa bigashoboka ndetse ukumva neza ko ugomba kuba wamuha amafaranga kubera icyo kibuno, mu gihe mama wawe mu cyaro arimo araburara. Ayo ni amagambo yavuzwe na Robert Mugabe. Nimba uri mubi, uri mubi. Ntabwo abagabo bagenda na mikorosikopi zo kuba bareba mu mitima. Abagabo bareba ibyo babona. Nimba utari mwiza ku isura, ubwo ntabwo uri mwiza. Ibyo kuvuga ngo ufite umutima mwiza, ufite imico myiza, ibyo ni byawe byigumanire. Mwakoze kubana nanjye, tubonane mu bindi biganiro nk'ibi ngibi.